Ubwo twari mu nama turangije umuganda, Kankindi yarahagurutse maze atwibutsa ko dukwiriye kureba ko turi kuri lisiti y'itora, abatariho bakabivuga hakiri kare. Akivuga ibyo, abakomoje ku Murisa, umukobwa w'indashyikirwa mu mudugudu wacu, wifuzaga ko tumusinyira kugira ngo abone uburyo yakwiyamamaza mu matora yo ku ya 2 kugeza ku ya 4 Nzeri uyu mwaka. Hanyuma baravuze ati: "Umurisa nahaguruke bamurebe ku batamuzi." Arahaguruka, amashyi ngo kacekace. Ibyavuzweho ni byinshi, ariko njyewe nari ndi umunezero wambujije kwihangana, maze mba nsabye ijambo, ndavuga nti: "Mwaramutse mwantore mwe. Ubu mumbona ndanezerewe cyane bitewe n'uyu mwari Umurisa mubona. Murabizi ko mu nama y'ubushize twari twavuze ku bijyanye no kwerekana icyo turusha abandi mu mudugudu wacu, aricyo gukora igikenewe cyose kugira ngo amatora y'abadepite azagende neza. Muribuka kandi ko twari twanejejwe cyane n'umuhate n'ubwitange abari n'abategarugori mu mudugudu wacu bari bagaragaje, ari wo kwemera kuzategura ibyumba by'itora, kuba indorerezi mu matora, gushishikariza abagize imiryango yabo bagejeje imyaka yo gutora kuyitabira nabo kandi batisize. Muri make, batwemereye kugira uruhare ntagereranywa muri aya matora. Ibi byose byari byanejeje, ariko none nejejwe kurushaho no kubona ko muri bo habonetse n'umukandida wifuza kuduhagararira mu Nteko Ishinga Amategeko. Icyo nashidikanyaho ni uko twese turi bumuhe ubufasha twifuzaho, kandi tukanakomeza gukangurira abandi bari nka we gutinyuka no gutanga umusanzu wabo mu buryo butandukanye." Narangije kuvuga ayo magambo, nakirizwa amashyi n'impundu, ariko kandi undi mubyeyi nawe yatse ijambo ati: "Nibyo koko, nanjye ntewe ishema n'Umurisa, kandi binyongereye imbaraga zo gukomeza gushishikariza abandi Banyarwandakazi gutinyuka no kwigirira icyizere, hanyuma tugakomeza guteza igihugu cyacu imbere. Erega ibanga Abanyarwanda tugendana, abanyamahanga byarabayobeye." Twarangije inama y'umuganda twemeranyije ko tugomba gukora ubukangurambaga no mu yindi midugudu iri bugufi bwacu. Umusanzu w'Abanyarwandakazi mu iterambere ry'igihugu cyacu ntushidikanywaho. Nimba hari n'undi Munyarwandakazi wari ukishidikanyaho, namenye ko umusanzu we ukenewe, by'umwihariko muri ibi bihe by'amatora, yiyamamariza kuba umwe mu bagize Inteko Ishinga Amategeko, kuba umukorerabushake, indorerezi, gutegura ibyumba by'itora n'ibindi. Mbisubiremo nti: umusanzu wawe urakenewe. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'Inama y'Igihugu y'Abagore ku bufatanye n'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'umuryango.